Abantu 31 nibo bakomerekeye muri iyi mpanuka, imodoka zigera mu 9 zirahangirikira bikomeye. Aho impanuka yabereye mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda. Iyi mpanuka yari ifite ubukana buremereye, ubwo twahageraga twasanze imbangukiragutabara zamaze gutwara bamwe mu barwaye. Bamwe mu babonye iyi mpanuka ndetse harimo n'abashoferi bagongewe imodoka zabo bashimangira ko iyi mpanuka yatewe n'uburangare bwo wari utwaye ino modoka y'ikamyo yo mu bwoko bwa Howo. Ngaho byaturutse ku burangare bwaturutse mu kudepansa cyangwa se mu kugenda nabi mu muhanda. Mara ino modoka yo muri ara FTC nayimvuye nyabugo nerekeje aho bita Mushuru. Twazamutse n'umurongo umanuka kubera ikibazo cy'umuhanda wapfuye hariya. Hari imodoka nyinshi cyane, izi mpanuka zose zari zahagaze twe tuzamuka. Ubona twari dushoreranye nshoranye n'ino horizo n'ino kapitali ari imbere hari rava ni kari no bona yahindukiye ikitambika kandi impande yacu iriya kamyo yaturutse haruguru idepashije nge imodoka zawe ziri ku murongo umanuka idepasa twahuriyemo tuzamukayo imanuka itangira gukubita imodoka zari imbere zose twarwanye no kwirwanaho dusubira ngo turabe twabona aho dukwepera ariko biranga kubera ko twari imodoka nyinshi n'inyuma zari zihari niyo mpamvu ubona zimwe yawe tukubise duta mu mukingo byatewe n'umushoferi wari utwaye iriya kamyo aho niwe wateshaga isita. Uruhare rwe icyo twakeka ni uko yadepashije kandi abona ikibazo gihari imodoka nyinshi. Twe ni gutyo twabibonye ko yataye umurongo hari n'imiza mu murongo wacu tubona yadepashije izindi. Ntabwo rero namenya neza niba ari feri yabuze cyangwa ari ikindi kibazo deja twe twabonye ko yadepashije izindi gusa yabasha gutyo buriya nawe naboneka yabasha kugira amakuru atanga. Nari umugenzi narindi muri kapitale nari ndimo nerekeza Karongi ubwo mu kuzamuka hano hari ambutiyaje nyinshi ubwo ndaza tugeze gutya twari duhagaze njye numvise abantu bavuze induru basakuza cyane ngira ni nkubwira kabiri mbona ivumbi riratumutse numva ikintu kiradukubise cyane ubwo sina nta kindi natekereje nanjye nabonye abandi basohoka birukanka baca mu madirishya nanjye nuko navuyemo nsimbuka mu idirishya mpita ngenda. Bari kuvuga ko umushoferi yaturutse ruguru yabuze feri akabura uko abigenza akaza kwa steri twarimo nitwe twabaye feri nshya. Oya yabanje ikubita Karina ikubita Ritiko Magonga na Rava yari ituri imbere natwe duhita dukurikiraho. Bari kuvuga ko ari 14 akomeretse. Uko byagenze kino gikamyo cyaturutse haruguru gutya tubona ko nyine birangiye tubona ko tugiye gupfa nta kuntu twabona twavamo noneho bamwe baratangira baranagonga noneho ngo iraza idukubitira kubita nuko yagonze imodoka n'umunani ntawapfuye burundu ngo ashyiremo umwuka ariko hari mwo wabonaga kwinze ahari kereka ari imana arabonaga barembye cyane ku buryo ubuzima karimo turazamuka tujya haruguru hariya twumva iriya imanutse ivuze amuhone cya gikamyo nyine kiyakubita tugeze ahangaha dufata umwanzuro wo kuzana hano ku ruhande kugira ngo iyo icye hagati imanuka ihita ikubita mu rubavu yereye kubita ibisimbuka hakuno hano kuko njyana ni ku ruhande rwa hariya inyuma ibisimbuka ngo hakurya hariya ndabanza kuvamo ifata abandi itambika ifata nyine murongo uri kuza mu ruhande rutari urwaye kuko urwaye rwa ruparitse izindi nyinshi zimanuka ku murongo yadupakira bo bagiye kwa muganga abandi babiri bazabajyana urumva twebwe abo twumva na pasiteri imbere yacu hariyo ariyo inhoho yamanutse nyine yari ifite umuvuduko mwinshi iranyije ikubita amavatiri yari ari imbere ubona nyine iyo tugezeho isaha imaze gucika intege urabona ko kiri guhindukiza rero njyewe nabimenye nyine mbona abantu bari imbere barimo barapaka kuko nubutse n'umutwe ni muri telefone rero dusunitse no muri metero nk'icumi telefone yari haruguru tugeze aha ngaha ariko kugeza amasaha angahe ntabwo nta muntu bapfa ariko bakomeye sinyine abandi baje kuba kugeza ubu ngubu aho twari turi kuvugana nawe kumbwira ko bari cumi na hagati ya cumi na batanu rero byose bishobora kuba byari umuvuduko mwinshi cyangwa ntabwo nabimenya neza pe gusa ikigaragara ko ishobora kuba yari ifite ikibazo
abakomeretse bahise babajyana kwa muganga, urumva abandi harimo bahise babona dipanaje bakomeza ingendo, natwe turacyategereje turi mu nzira igihe cyose. Aba baturage bakomeza basaba ko mu rwego rwo kwirinda impanuka nk'izi, mu gihe babona hari ubucucike bw'ibindi binyabiziga, izi kamyo ngo zajya zishyira ku ruhande zikarindira ubucucike bukaba bwabanza bukagabanyuka. Ikintu cyakorwa kugira impanuka zigabanuke ni uko zino modoka nini mu gihe habaye ambutiyaje gutya bakaba leta yakagize uburyo kikumira zino modoka nini zigatambuka ambutiyaje yashize, kuko hari ambutiyaje nyinshi cyane. Dukeka ko nanone wa Howo wari utwaye Howo yashatse kudepasa aturuka ruguru ashaka inzira biza kumupfana nyine birangira buze kontrole. Nuko izi Howo zishakira umuhanda wazo wihariye zigomba gukoresha zidakoresheje inguru y'abagenzi banyuramo. Two banyonzi tubigiraho ingaruka cyane. Amakuru y'iyi mpanuka yaje gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda CCP Irere Irene, aho yagize ati ni kamyo yo mu bwoko bwa Howo AK-AD 965 ipaki umucanga yavaga Muhanga muri Kigali saa 5:17 ubwo yari igeze Kamonyi umurenge wa Gacurabwenge, ahantu abaturiste hamanuka kandi hari amakorosi, nibwo yagonze imodoka zari zari ziri imbere yayo eshatu ariko hari n'izindi esheshatu zari ziri mu cyerekezo zagombaga kubisikana nayo no kuba zigari zigana muhanda. Hakomeretsemo rero abantu 32 bamwe bajyanwe ku bitaro bya Nyarugenge, abandi ku bitaro bya Remera Rukoma, abenshi bakomeretse byoroheje nibo bajyanwe kuri centre de sante Gacurabwenge. Kugeza ubu ngubu nta muntu wigeze yitaba Imana, ubwo abandi barimo barakurikiranwa nyine n'abaganga. Abakoresha umuhanda turabasaba nyine kumenya umuhanda bagendamo uko uteye, bakagabanya umuvuduko bakurikije aho bageze. Ndashaka kuvuga ko muri rusange umuvuduko munini utemewe, ariko naho n'ahameze neza bagomba kugenda bitonze, mu nsisiro bagomba kugenda bitonze, ariko naho ahagaragara amakorosi menshi cyangwa se aturitse bakagabanya umuvuduko bakurikije nyine haba umuhanda cyangwa se n'ikirere ubwacyo uko kimeze. Ikindi tubasaba ni mu gusuzumisha ibinyabiziga byabo kenshi gashoboka, haba kubijyana mu kiriya kigo gishinzwe ubuziranenge bw'ibinyabiziga cyangwa se no kubisuzumisha mu magaraje atandukanye igihe cyose bumva hari impanuka bishobora kubateza. Umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yaboneyeho gusaba abafite ibinyabiziga ko bakagombye kuzajya bagana ikigo gisuzuma ubuzima bw'ibinyabiziga, ibizwi nka controle technique, nka kimwe mu byagabanya impanuka zikunze kuba umunsi ku wundi, dore ko izi modoka z'aya makamyo yo mu bwoko bwa Howo atungwa agatoki mu kuba nyirabayazana wo kongera umubare w'impanuka rimwe na rimwe zinatwara ubuzima bw'abaturage. Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kamonyi. Abantu bagenze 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 bag
I don't know.